ザボリンシャー。ナミマナニリビヘビヨセダタワトエソミジュウリマンウラマホロヤチュウウィレブゾウサバグテジレジェナミトワリモトグヒンバザクワシズムネゼロムミティマヤチュウノニハラジェゼングトウムビジャンボリアウェジャンボリアウェニリギザジャンボリアウェリラレマジャンボリアウェイジャリクラバノムバタバカジラムムデンデソワワナバウェイジャンボリアウェリラチザクワジリンゲバカジゼラジャンボリアウェマナリジャリビューサバグウェイカリリヘシャバタコウズコクメニャンハラジェゼングトリュンベレロバナナムガラグワウェイウェレレジュムリモワウェイTurasabye ngo umwuka wa mweho cyane kugira ngo asobanure ibyanditswe byera mitima yose irimbere wigubwe neza abanyantege nke tubonere imbaraga mu ijambo ryawe uyu munsi wa none iteraniro twese turamize ukuboko kwawe kw'iburyo bana natwe muri byose nuko imitima yacu igubwe neza kandi yunguke kumenya ibyawe tubisabye Imana Data wa twese hagati mu izina ryera rya Yesu Hallelujah. Hallelujah. Do shimiyimana. Iduhaye kugera kuri uyu munsi w'icyumweru. Ikikomeje kuduha umwanya n'uburyo bwo guterana. Turabishimiye Imana ishimwe. Wahageze wese Yesu aguheze umugisha. Tudatinze dusome ijambo ry'Imana muri cya gitabo. Dusome mu gitabo cy'ibyahishuwe n'ubundi mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ibice 20 umurongo wa 11 tuze kugeza ku wa 15 hanyuma twongere dusome igice cya 21 umurongo wa 22 Tuvuze ko ari igitabo cy'ibyahishuwe ibice 20 umurongo wa 11 Mbona intebe y'ubwami nini yera mbona niyicayeho isi n'ijuru bihunga mu maso hayo ahabyo ntihaba hakiboneka mbona bapfuye abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe Nuko ibitabo birabumburwa kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa ari cyo gitabo cy'ubugingo abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo umuntu yakoze inyanja igarura abapfuye bo muri yo urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yakumuriro Iyo nyanja yakumuriro nirwo rupfu rwa kabiri kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yakumuriro amena igice cya 22 umurongo wa 21 igice umurongo wa 22 icyakora sinabonye urusengero muri rwo kuko umwami Imana ishobora byose n'umwana w'intama ari bo rusengero rwarwo kandi urwo rurembo ntirugomba kuvirwa n'izuba cyangwa n'ukwezi kuko ubwiza bw'Imana ari bwo buruvira kandi umwana w'intama ari we tabaza ryarwo amahanga azagendera mu muco warwo abami bo mu isi bazane y'ubwiza bwabo amarembo yarwo ntazugarirwa kumanywa na hato kuko ijoro ritabayo kandi bazaza nayo ubwiza n'icyo by'amahanga muri rwo ntihazinjiramo ikintu gihumanya cyangwa ukora ibizira kabesha keretse abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama haleluya dukomeje kumererwa neza kuko Imana yabanya natwe muri iki cyumweru cyose abo twakomeje kubana kuva ku wa mbere kugeza kuri uyu munsi kandi amagambo twaganiriye na amagambo yo muri iki gitabo cy'ibyahishuwe n'ubundi abariyo dukomerezaho
kugira ngo tuyasozerezeho kuri uyu munsi. Amen. Haleluya. Abo twabanye twaganiriye tuvuga ko iki ni igitabo cyitwa ibyahishuwe. Urumva ko iyi bintu bihishuwe byari byarahishwe. Iyo usomye mu gitabo cya Daniyeli, hari umunsi umwe ngo yahishuriwe ibintu bikomeye byinshi, agiye kugira ngo abyandike, yumva ijwi rimubwira ngo ayo magambo Daniyeli uyazigame, uyagire ibanga, kandi uyareke azageze mu gihe cy'imperuka. Ariko muri iki gitabo cy'ibyahishuwe, Yohana yarabwiwe ngo ayo magambo uhishuriwe ntuyazigame ngo uyagire ubwiru, ahubwo uyandike kugira ngo uyasoma wese yumve, ukiranirwa gumya kiranirwe, n'uwera gumye yeswe, kandi ubabwire ngo dore ndaje vuba, nzanye ingororano zo kugororera umuntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Amen. Nukuvuga ko muri iki gitabo cy'ibyahishuwe, ibi bintu byari byarahishwe bigirwa ibanga, ariko nyuma yabwo biza guhishurirwa twebwe abariho muri kino gihe. Butumye nibuka ko hariho n'umunsi umwe Yesu yabwiye abigishwa be, arababwira ati mwebwe murahiriwe kuko ibi muri ko mwumva nibimureba, abababanjirije mbere nk'abahanuzi bifujije kubireba no kubyumva ariko ntibabibonye, kandi bamenya kuko atari bo babyiyerekewe cyangwa se babihishuriwe, ahubwo ari mwebwe mwabihishuriwe. None rero kubera iyo mpamvu amaso yanyu arahiriwe areba, n'amatwi yanyu arahiriwe ari kumva. Amen. Haleluya. Tuvuga ko iki gitabo cy'ibyahishuwe kigizwe n'ibice 22, ariko tukigabanyamo ibice bitatu byumvikana kugira ngo bizaduheshe kucyumva. Ibyo bice bitatu, usomye igice cya mbere n'umurongo wa 19, niho usanga icyo gitabo kigabanyije cyangwa se kigabanyijwe. Muri icyo gice cy'19 haravuga ngo wandike ibyo ubonye, wandike n'ibiriho, wandike n'ibiri bikurikireho hanyuma y'ibyo. Ibyo tuganira muri uyu mwanya, turaganira ibizakurikiraho hanyuma y'ibyo, hanyuma y'ibyabanjije. Amen. Turaganira ibizaza hanyuma y'ibi. Muririmbyi yararirimbye aravuga ngo isi n'ibizavaho, ijuru rikavaho, abizeye bazabona amasezerano. Ibyo tugiye kuganira, turaganira ibizaba inyuma y'iyi si. Iyi si turiho izavaho. Iyo usomye igitabo cy'itangiriro kitubwira uko Imana yayiremye, igitabo cy'ibyahishuwe kikatubwira uko Imana izayikuraho. Kubanyamubiri kubabwira ayo magambo ni ijambo ritumvikana. Berutse kugera ahantu nsanga umuntu yanditse igitabo, yandikira abakirisitu, yandika ababwira ngo barokore mwe, turabinginze muduha amahoro, muduha amahoro dutekane, mwoye guhahamura abantu mubabwira ngo isi izashira. Ati ntaho isi izashya ntizoshira, twarayisanze tuyisigiwe na ba sogokuru, natwe tuzayisigira abacu bayisigira abandi. Ati icyo mutwigisha ahubwo mutwigishe gukundana no kubana amahoro, ariko isi ntaho iri kwishya. Uwo muntu niko yanditse icyo gitabo cye. Uko nyine niyo mateka y'abantu, bibwira ko isi itazoshira, ariko twebwe Bibiliya ukuri ku ijambo ry'Imana kutubwira ko izoshira. Imana yayikuye mu busa gitangaza ntukazutangara ku isi izoshira ngo ari cyo kizokubera igitangaza, ahubwo uzutangazwa n'uko yabayeho. Nicyo gitangaza. Igitangaza n'uko iyi nzu yubatswe, ariko igitangaza si uko yosenywa. Wotangara uti ariko se bayizamuye gute, barenze gute hariya, aba ari cyo kikubera igitangaza, ariko kuyisenya si igitangaza. Rero gushira ku isi si igitangaza, igitangaza n'uko yabayeho. Amen. Haleluya. Yohana arabwirwa ngo wandike ibyo ubonye. Ibyo yarabonye ni mu gice cya mbere, nta kindi yarabonye ni Kristo wari wongeye kwihishurira abakristo. Kuko muri icyo gihe Yohana yandikaga igitabo,
abakristo bari bamaze gucika intege bitewe n'ibyago n'intambara nishi zatoteza gitorero icyo gihe. Abakristo baratatana, abakristo baratotezwa, abakristo baricwa muri icyo gihe bari bamaze gucika intege. Butumye nibuka ko ku mwami w'Abaroma witwaga Nero ngo yatekereje kubaka umujyi wiwe neza, abantu ngo bamaze kuja mu kazi arawutwika, amazu y'abaturaga arayatwika, abantu ngo bitere hejuru babona amazu yabo yahiye, bagerageza kusimya n'ibindi, bagerageje gukora anketi no gushakashaka uwakoze icyo kibazo. Bigiye gufata uwo mwami Nero yiregura avuga ati, ntimuzamwumva ko abakristo bahaguruka basenga bakavuga ngo Mana wururutse umuriro wawe. Ati burya mumaze kuja mu kazi, wa muriro w'abakristo ni wo wururutse utwika amazu. Ati none nta kundi mubashakire kutababura mubakureho, nibo baduteye ikibazo. Icyo gihe abakristo ngo barishwe ku buryo bukomeye, butuma ngo bahungira ahantu, baragenda mu musozi ngiriya nkamo Kigali, bacukura icyobo basengeragamo. Icyo cyobo bacyitaga katekombe, icyo gihe niyo bazaga bajya gusengera, kuko nta muntu n'umwe wabwiraga uwundi ijambo ry'Imana, kuko atari azi uwagiye kubwira, ariko bakajya gusengera muri icyo cyobo. Icyo cyobo cya katekombe, uwo mwami Nero niwe wishe Petero intumwa, yica na Pahoro. Amen. Icyo gihe hari ibibazo bitoroshye. Bamaze gucika izo ntege, nibwo Yohana yajyanywe ku karwa, habaye umunsi umwe Yesu aramwihishurira, aramubona ngo ariko agendagenda hagati y'ibitereko by'amatabaza birindwi, aramwiyereka rero ariko agendagenda mu itorero rye, aramubwira ngo wandike ubwire abakristo n'abungeri, ubabwire kuko batari bonyine ko turi kumwe, jewe nyiri itorero ndihagazemo. Haleluya. N'uyu munsi bene data, Kristo nyiri itorero arihagazemo. Humura ukomere ntucike intege, nyiraryo arihagazemo. Haleluya. Haleluya. Uramenye ntukiyitirire itorero ngo uzohagarare ku gatuti nkaka ngaka uvuge ngo itorero ni ryawe. Itorero ni rya Kristo. Naho twebwe turi abagaragu bahamagawe gukorera abagaragu bagenzi bacu. Bibiliya iravuga ngo hahirwa umugaragu ngo uzokomeza agakorera abagaragu bagenzi be ngo kugeza ubwo shebuja azagaruka. Amen. Haleluya. Bene data b'abapasitori, mumenye kuko muri abagaragu basigiwe abagaragu bagenzi banyu kubagaburira igaburo ryabo igihe cyaryo. Murahiriwe nimwakomeza kubikora kugeza Yesu agarutse azabaha ingororano. Amen. Haleluya. Ibyo ni ibyo yamubwiye ngo wandike kumbonye. Ibiriho ni itorero niryo ryandikiwe. Usomye mu gice cya kabiri ukagera mu cya gatatu, ryagiye rihabwa inama. Itorero ryagiye rihabwa inama. Itorero ryo muri Efeso, icyo ryagawe ngo ryaretse urukundo rwaryo rwa mbere, uko ngo ryazaga rikunda. Iryo jambo, iryo torero rigirwa inama, bararibwira ngo turakugira inama, ibuka aho wavuye ukagwa, wongere ukora imirimo nk'iya mbere. Haleluya. N'uyu munsi mwene data, ijambo ry'Imana rirakubwira ngo ibuka ya minsi, ibuka kurya waza gusenga Imana. Haleluya. Utumye nibuka ko hariho intambwe icyenda zo gusubira inyuma ku mukristo. Hari intambwe icyenda zo gusubira inyuma ku mukristo, ntabwo zivuga zose, ariko ni intambwe icyenda. Ndavuga nka zingahe gusa. Iya mbere yo gusubira inyuma, uko umukristo azasubira inyuma, ni ukwiyibagiza iby'Imana n'urupfu. Iyo ni intambwe ya mbere, kwiyibagiza iby'Imana, agasa naho bitamureba, akabyiyibagiza, akabyihunza, akibagirwa n'urupfu ko ruriho. Kuko baza baca umugana bakuru bakavuga ngo gukira kuza kwibagiza gukinga, bugatuma urara kumurara. Akiyibagiza urupfu, akibwira kuko ariho, akibwira ko azagira iminsi, akibwira ko azarama akagera kuri biriya, ariko akibagirwa ku rupfu ruhari.
iyo ni intambwe yo gusubira inyuma. Iya kabiri ni ukureka buhoro buhoro gukora ibigukwiriye, kuganira ijambo ry'Imana ufatikanyije n'abandi, no kurisoma no gusenga wiherereye. Iyo ni intambwe ya kabiri, ni ukureka buhoro buhoro gukora ibyo wakagombye gukora, gusoma ijambo ry'Imana, kuriganira ufatikanyije n'abandi, no gusenga wiherereye. Iya gatatu ni ukwihuza abakirisitu bakijijwe by'ukuri, ukabihuza cyangwa se ukabahurwa. Reka mvuge gutyo, ukabahurwa. Ijambo guhurwa sinzi niba muri ko mucyumva icyo kinyarwanda, ariko rero reka nkivuge ntya, abadamu ko barabyumva. Iyo yahuzwe, icyo yazaga rya yakibona karuka muri we, haba habaye mu ikindi kintu kimutera kuruka kutarya icyo yazaga rya. Niyo umukristo aza kunanirwa, ahurwa amateraniro, agahurwa guterana, agahurwa gusenga, agahurwa kubana n'abakristo, akabihuza, akaza yumva yahuzwa amateraniro. Amen. Ikurikiraho iravuga ngo iyo amaze kumera bene uko, ngo azagenzura abandi bitwa ko bubaha Imana ko bakora nkawe. Kandi ngo impamvu zituma bagenzura si ukugira ngo abone icyo abagaya, ngo ariko ni ukugira ngo bimutinyure, bimubwire ngo siwe wenyine, n'abakanaka nabo ntibagiye. Amen. Ikurikiraho kandi ariyo nsozerezaho iravuga ngo iyo amaze kumera bene uko, ngo atangira gukinisha ibyaha bito ku mugaragaro, akavuga ngo nibi nabyo baza bakabya barokore, baza bakabya. Ese data nugize bene uku ni ugukabya. Zo ni intambwe zo gusubira inyuma. Ibuka aho wavuye ukagwa, wongere ukora imirimo nk'iya mbere. Haleluya. Ibuka ya minsi uko waza gusenga Imana. Ibuka mwene data, ibuka. Kwibuka kuza gutuma wayobye agaruka mu nzira. Wa mwana w'ikirara, wa mwana w'inzerezi, wa mwana wari waravuye kwa se, aragenda amaze kugera iyo, amaze kuba ngo umwungeri w'ingurube no kwifuza guhazwa n'ibyo zisize, habaye umunsi umwe ngo aricara hasi aribuka. Amena. Haleluya. Ubwo ngo yagarutse, ise yongeye kumugira umwana, nubwo yari ko yibwira ngo ahubwo bamugira umugaragu, ariko yongeye kumugira umwana. Ibuka aho wavuye ukagwa, wongere ukora imirimo nk'iya mbere. Amena. Haleluya. Izo ni inama uza gusanga muri ibyo bice. Muri biriya bizoza rero ni ukwimurwa kw'itorero. Ibyo ni byo dutegereje. Itorero rya Kristo rizimurwa. Itorero rya Kristo rizakurwa hano mu isi, ryimuke rijanwe mu ijuru. Amena. Mundebe musaza baramwicaza. Itorero rya Kristo rizimurwa, rikurwe mu isi, rije mu ijuru. Itorero ni irihe? Itorero rizimurwa rigakurwa mu isi rikaja mu ijuru. Bibiliya iratubwira ngo n'abantu bahamagawe bakurwa mu isi, n'uyu munsi batuye mu isi ariko sabisi. Iryo niryo torero Yesu azajyana. N'abantu bahamagawe bakurwa mu isi, n'uyu munsi batuye mu isi ariko sabisi. Usome neza mu butumwa bwiza bwa Yohana ibice 15 umurongo wa 18 n'ibice 17 umurongo wa 14 ukomeje iyo mirongo, urasanga iryo zina. Biravuga ngo n'abantu bahamagawe bakurwa mu isi, n'uyu munsi batuye mu isi ariko sabisi. Mwami Yesu yarabasengeye, aravuga ati ndagushimiye data kuko aba bantu barabawura bampereza. Umaze kubampereza mbigisha ijambo ryawe bararyizera, ngo bamare kuryizera abisi barabanga. Ati kandi cyatumye babanga nuko batakira abisi. Kandi simbasengera ngo bakure mu isi, ariko ndasenga ngo barinde umubi. Kandi sinsenga yababonyine, ndasengera n'abandi baziseswa n'amagambo yaba ngabo. Iryo niryo torero Yesu asoshyana. N'abantu bahamagawe bakurwa mu isi, uyu munsi batuye mu isi ariko sabisi. Reka mvuge aya magambo bene data,
n'abanyarwanda bahamagawe bakurwa mu Rwanda n'uyu munsi batuye mu Rwanda ariko s'abanyarwanda n'abakristo. Amen. Haleluya. Ubundi kandi kugira ngo aba bantu bumve, subira neza usome mu butumwa bwa Matayo ibice 4 n'umurongo wa 18. Umwami Yesu yanyuze ku nyanja y'i Galilaya ahasanga Petero na Andrea na Yakobo na Yohana umurimo wabo barabarobyi, arababwira ati nimunkurikire ngiye kubahereza kandi kazi, nzabahindura abarobyi b'abantu. Amafi bayaroba bayakura mu mazi bakayashira hanze y'amazi. Icyo gihe iyo amafi akuwe mu mazi nicyo gihe agaragaza ko yarobwe. Ni ukuvuga ko natwe kugira ngo ubu umukristo ni ukurobwa, ukarobwa n'urushundura ariyo jambo ry'Imana rikagukura mu isi rikagushyira hanze y'isi. Uwo ni wo murimo Petero yahawe wo kuroba abantu, kudukura mu isi, kudukura mu byaha, mu rundi rurimi tugashyirwa hanze y'ibyaha. Amen. Haleluya. Haleluya. Abo ngabo ni ryo torero Yesu azoshyana. Murundi rurimi bikavuga ngo ni abantu babyawe ubwa kabiri, abantu bavutse ubwa kabiri, abo ni bo Yesu azajana kuvuka ubwa kabiri. Urubako hariho kuvuka ubwa mbere, n'igihe umuntu abyarwa na se na nyina, habyara abantu babiri, habyara umugabo n'umugore, bakabyara umwana. Kandi iyo umwana avuka, avuka asa na se na nyina, yaza no kuvuga akavuga nkabo. Nta uraja mu ishuri kwiga ururimi rw'umwabo, aza ruvugira mwabo kuko ariko sanze se na nyina bavuga. Amen. No kubyarwa ubwa kabiri, umuntu abyarwa n'ababyeyi babiri, abyarwa n'ijambo n'imbaraga z'umwuka. Yesu niko yabwiye Nikodemu, yaramubwiye ngo n'ukuri n'ukuri, utabyawe n'amazi n'umwuka ntushobora kubona ubwami bw'Imana. Aramubwira ngo icyabyawe n'umubiri n'umubiri, n'icyabyawe n'umwuka n'umwuka. Ati umuyaga wumva uhuha, ukumva guhuha kwawo ntumenye yuva niyusha. Ati n'uwabyawe n'umwuka niko azame. Amen. Haleluya. Amazi jambo ry'Imana. Reka mbabwire ari amazi Yesu yabwiye Nikodemu, si amazi y'umubatizo. Oya, n'amazi jambo. Umwana aza yuhagirwa yavutse, nta mubyeyi uratwita ngo yuhagire umwana ataramubyaye, ariko yamaze kumubyaraza n'amazi yo kumuhagira, ariko ihuhagirwa uwabyawe. Amen. Haleluya. Ijambo niryo rizaribyara. Reka nkubwire iri jambo kugira ngo ubyumve neza. Yesu abwira uriya Musamariya uyasanze ku iririya riba rya Yakobo, yaramubwiye ngo mugore we nguvo unywa y'amazi uvoma azongera kugira inyota, ngo ari kunywa amazi muha ntazagira inyota ukundi, ngo azamuhindukira mu isoko idudubiza kugeza ku bugingo buhoraho. Yesu nta yandi mazi yari afite, ariko icyo yari afite ni ijambo. Niryo ryari guhindura uriya mugore rikamukura muri ziriya nyota yari afite, kuko yamubwiye ati ufite abagabo batanu ndetse n'uwuriho kuri uyu munsi wa gatandatu si uwawe, atariko unywa y'amazi. Ijambo niryo rizarihindura umuntu rikamurema. Ubiheshejwe n'imbaraga, habyara babiri, habyara umugabo n'umugore, habyara ijambo n'imbaraga z'umwuka. Amen. Ntibigutangaze Yesu ari ku musaraba abambanywe n'ibisambo bibiri, kimwe cyihaniye ku musaraba kibwira Yesu ngo uzanibuke. Yesu arakibwira ngo uyu munsi mwene data turabana muri paradiso. Ntiyigeze akijyana mu ruzi kubatizwa, cyarihanye arakijyana mu ijuru. Umuntu ahagurutse hariya mu ntebe ari umupagani uyu munsi, akaza akavuga ati nakire Yesu nk'umukiza, tukamurambikaho ibiganza, nimugoroba agapfa, ni ukuri abagiye mu ijuru. Amen. Haleluya. Aba yabyawe aba ari umwana w'Imana. Iryo ni ryo torero rya Kristo, ni ababyawe ubwa kabiri. Mu rundi rurimi kubyarwa ubwa kabiri mu rundi rurimi biza bivuga ngo ni uguhinduka, ahandi bikavuga ngo ni ugucuka. Umwana azavuka konka yagera igihe agacuka, kandi yacutse ntaza asubira konka. Reka mbabwire agashya, nje ubabwira uku nguku, mama wambyaye aracyariho kandi arankunda niko nzi. Ndatekereza ngo nzaje kumusura, ariko ningerayo ntazonsubiza ku bibero ngo ankikire ngo ampe ibere kuko nacutse. Reka nkubwire ko iyi si niyo nyina w'abanyabyaha, kandi ibyaha byayo niyo mabere yayo. Amena. Ibyaha niyo mabere y'isi,
Iyo ugikora icyaha kimwe uzuvuga ngo nyoko w'isi yagukikiye yagusubije kubibero aguhaye ibere uronka uracyara umwana nturacuka. Amen. Torero Yesu azashyana n'abantu bacutse. Iyo ubesha ubukira umwana wonse. Wiba kakaba kabaye akarusho. Wasamba na bikaba biteye ubwo. Uracyara umwana. Amen. Haleluya. Haleluya. Itorero rero Yesu azashyana nabo bantu bacutse mu rundi rurimi ngo basizwe izahabu. Reka nongereho ayandi magambo bene data butumye nibuka mu isezerano rya kera. Imana ibwira Mose kubaka ihema ryera. Ihema Imana yaramutegetse ngo mungende mundemere ubuturo bwera ngo nzoze guturana namwe. Imuhereza igishushanyo mbonera uko bazaryubaka. Iramubwira ngo bazaryubakisha imbaho z'igiti cyitwa umushita. Ati izuruhande rw'iburyo zizabe 20, izibumoso zibe 20, iri iburengerazuba zizabe 8, zishingwe mu myobo 16, kuko urubaho rwari rufite amaguru 2 cyangwa se ndagira ngo ukomera byumvise. Amen. Ati nimumara gushinga izo mbaho muzaziyagirizeho izahabu imbere n'inyuma. Muzozi sigi zahabu imbere n'inyuma ntibakongere kumenya ko ruriya rubaho ari umushita. Kuranumva. Amena. Ati nimwamara kuzishinga muzoza n'imbumbe. Iki kinyarwanda kiza kivuga imbumbe ariko bibiliya ijambo ry'Imana kivuga imbariro. Wati muzoza n'imbariro. Uru ruhande muzohashira imbariro 5 zizofata iyo miganda idatemba. Ati naruri yarundi haze zindi 5 naruri yarundi kugira ngo iyo miganda nimara kwishinga muzozi yagiriza hizahabu nizo mbariro muzozishire kwizahabu. Iyo niyo yari imiganda igize itorero. Nukuvuga ko imiganda igize niyo yari igize ihema. Imiganda igize itorero uyu munsi ni wowe ni shewe. Umwe yagiye avi wabo mu muryango munumve. Umwe yajara urubaho rw'intusi umuryango wanyu waje uri intusi undazarigaraveriye. Tuza kubaka umubiri wa Kristo. Ariko icyo bishaka ni ukugusiga izahabu ntibakongere kumenya wowe nguri naka. Pahora bavuga ngo ntitukibara dukurikije amasekuruza. Nguri muri Kristo abari icyaremwe gisha ibya kera biba bishize. Bagusigeho izahabu ntibakongere kumenya kuri inde. Ntitusubira mu moko. Oya. Muri Kristo ndihabu umugabo ndihabu umugore ndihabu umuzungu n'umwirabura ndihabu umuhutu n'umututsi hazahaba abakristo abantu basizwe izahabu abone iryo torero. Amen. Haleluya. Haleluya. Hakaza kuza ziriya mbariro ari rwo rukundo ruduhambiranyishe. Umuririmbyi ngo nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo hata kufa hakuweze kunitenga. Iyo umaze kubaka inzu ya kinyarwanda ugateraho imbariro uzukora ku muganda umwe gute wanyeganyeza inzu yose ikanyeganyega. Ni ukuvuga ngo bakora kuri uyu bakaba bangozeho. Pahora bavuga ngo bose iyo umwe ahawe icyubahiro bose barishima. Amen. Kandi ngo umwe yababara bakababarana. Amen. Haleluya. Iyo ni yo torero Yesu azashaka. N'abantu basizwe izahabu. Musome neza mu rwandiko rwa Bikorinto ba 2 ibice 5 n'umurongo wa 16. Pahora bavuga ngo uhereye none ngo ntitukibara dukurikiza amasekuruza. Ngo ari kuri muri Kristo Yesu abari icyaremwe gisha. Muramenye mu itorero ndi mukaza mubara mukurikije uko basogokuru bazaga babara. Bavuga ngo njyewe wa naka wabanye naka wo kwa naka. Oya, njyewe wa Kristo. Mwene Kristo na data uyu mwene wacu ni mwene Kristo wa Kristo ni umuvandimwe. Titusubiririya kwa banaka no kwa bandi. Oya, abo nabisi niho twarobwe tuva. Haleluya. Aho niho badukuye nimukaza musubirayo. Tuharekera abanyarwanda ariko twebwe tuba abakristo tuba umwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Iryo ni ryo torero Yesu azashyana. Kandi iryo torero butumye nibuka ko baza barivugwa ngo ni torero ritagaragara. Hariho itorero rigaragara n'iritagaragara. Irigaragara rizari byari ritagaragara. Irigaragara rikaba umurezi w'iritagaragara. Iryo ritagaragara Kristo akarihoza amaso yazoza kujyana itorero akajyana iritagaragara naho irigaragara rigasigara. Reka tuvuge gutya ko abakuru bazo bacu umugani ngo izina ryiza ntirizaribuza umukobwa kuruha.
kwitwa umukristo tutari we tikizotuma dakirwa urubanza. Amen. Haleluya. Haleluya. Abo ngabo rero batwicayemo ndi wo bamenya baravuga ikinyarwanda nyine baragenda nkatwe turacyasangira ibirayi n'ibitoki ariko nabantu bameze ukundi batwicayemo bari muri izo ntebe mwabaririmbye imwe umunsi impande zovuga muzababura muzabashaka mubaburi kuko basizwe zahabu barahindutse baricaye nitorero ry'ibanga. Amen. Haleluya. Abo ngabo rero bazagenda nibamara gushika babane na Kristo imyaka 7 twarabivuse nyuma y'imyaka 7 bazagaruka hano mwisi baze kwima ingoma y'imyaka 1000 hamwe na Kristo. Kristo naza kuza rero azafata Satani amubohe prizo y'imyaka 1000. Yohana yabonye ngo marayika azana urufunguzo ararukingura urwobo rw'ikuzimu ngo afite n'umunyururu mu ntoki araza aboha Satani ngo amare kumuboha amujugunya ikuzimu arahakinga abuhwa prizo y'imyaka 1000. Kristo yima ingoma y'imyaka 1000 hano ku isi n'itorero. Amen. Haleluya. Imyaka 1000 ngo ishire abona ko Satani yongera kubohorwa muri uko kubohorwa kwe ngo agerageza kugerageza kandi kurwanya Yesu ngo akoranya abantu batari bakeya bangana n'umusenyi wo kunyanja abasubiza mu ruganda abasubiza muri seyi abasubiza mu gisirikare ngo baje kurwanya Yesu bamaze gushika muri pozisiyo yo kurwanya Yesu. Bibiliya iratubwira ngo umuriro uzamanuka uve mu ijuru twike izo ngabo zose zishire Satani wenyine wabayobyaga abone gufatwa nawe ngo ajugunywe mu muriro urimo umuhanuzi w'inyoma na antikristo. Yohana ngo abone ibintu birahindutse abona ngo intebe y'ubwami rurutse niko twasomye abona ngo ibitabo birabumbuwe abonaho n'ikindi gitabo cy'ubugingo abantu bose bakirwa imanza zibyanditswe muri icyo gitabo urupfu ni kuzimu ngo rugarura abo rwishi habe ngo nabishwe n'inyanja bose baragaruka bahagarara imbere y'iyo ntebe n'urupfu narwo ngo ruraza ruhagarara imbere y'iyo ntebe narwo rurisigura ngo rwisigure ruratsindwa narwo bararushorera abaja kuruta mu rundi rupfu. Muzi ko urupfu ruzopfa neza musome Bibiliya narwo ngo bararushoreye baja kurushugunya mu rundi rupfu narwo ngo ruza gufite ka ryose. Haleluya. Kubera iyo mpamvu Yesu arakomeye. Amen. Haleluya. Urupfu rumaze kwicwa narwo Yohana ngo abona kwiyisikurwaho abona ngo haje yindi sinsha muri iyo sinsha Yohana ngo ayigeremwo ngo asanga nta rusengero rubamwo aho niho tugiye gusosereza asanga ngo nta rusengero rubayo yumva ngo bamubwira ngo Imana n'umwana ngo nibo rusengero rwaho kandi ngo abona ari ntazuba ntakwezi baramubwira ngo Imana n'umwana wayo ngo nibo tabaza ari zarivira icyo gihugu kandi ngo abona batugariye baramubwira ngo ntibaza bugarira ngo kuko ntajoro ribayo. Amen. Haleluya. Icya kabiri ngo asanga icyapa cyanditse hariya kivuga ngo murirwo nuko urubonye uku nguku Yohana murirwo ntihazinjiramo ikindi ugihumanya cyangwa ukora ibizira kabeshe keretse abanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama. Mperutse kugera hariya mu mujyi nari mfasha gahanda ahantu nari ndoye gutya ngo nze kunamura amaso mbona icyapa cyanditse kimbwira ngo ntiwemerewe guca aha ngaho utari umukozi waho. Mba ndagarutse. Amen. Haleluya. Murirwo niki cyatumye Yohana atabona urusengero nitugera mu ijuru bene data ntituzongera kwigishanya mbigisha se mbabwire ngo nimumenye Imana mwicaranye nayo ntibazosubira kwigisha habe no gusenga ntituzosubira gusenga dusengera iki warwaye se warwaje ntibaza barwara ntibaza basonza baguwe neza gusenga kwazanywe n'ibibazo bizaba byakuweho Yesu niwe gisubiza habe no guhanura no kuzura umwuka ngo bahanure ntibazosubira guhanura utubwire iki tubwire ngo nitwitegure bimeze gutya se oya barya bajetiya ni ukuri bizaba birangiye. Haleluya. Reka mbabwire ko ibi ni ibikoresho by'akazi izi ni intwaro z'akazi turi ku rugamba
n'umwuka n'impano zose n'intwaro z'intambara ariko iyi ntambara zirangiye imbunda zose zisubizwa muri depo zikabikwa mu rwandiko rw'abikorinto ba mbere ibice 15 umurongo wa 28 haravuga ngo byose nibimara kumwegurirwa ngo nibwo nawazegurira yamweguriye ngo kugira ngo Imana ibe byose kuri bose ni ukuvuga ko ibi bintu dufite ibi bikoresho byari by'Imana Imana ibihereza Yesu Yesu nawe abihereza marayika ngo abihe abantu urumva ko ni ibikoresho by'akazi nitwamara kugerayo rero tuziyegurira Kristo n'ibikoresho byose tubimushikirize nawarengeze byose abisubize Imana Imana ibisubize muri depo akazi kabe karashize guhanura n'ibindi byose biba birashize amen haleluya haleluya nukuvuga ko umuntu atunganyirizwa hano mu isi mu ijuru ntibazoza kwigishirizwayo nta rusengero rubayo amen butumye nibuka muje gusoma mu gitabo cy'abami ba mbere ibice 5 n'umurongo wa 35 Salomo igihe yubakaga urusengero nibutse ko yohereje abakozi 30,000 mu ishyamba rya Lebanoni ngo yoherezaga 10,000 bigafata igihe cy'ukwezi byagiye mu ishyamba bakagenda bagatsinda ibiti bamarangiza gutsinda ibiti igiti bakagitunganya neza bakagikuraho amasubyo n'amashami urubaho bakarubaza neza bamara kurubaza barurangije imbaho bakazihambira bakazitiburira mu nyanja inyanja ikazimanukana ikazigeza ahitwa Yopa niho hari icyambu zigasanga habikorezi abikorezi bakikorera izo mbaho bakazijana ku rufatiro rw'urusengero i Yerusalemu nusoma igice cya 6 n'umurongo wa 7 harakubwira ngo mwiyubaka ry'iyo nyumba ngo bayubakishije amabuye yatunganyirijwe mu nganzo nta nyundo yongeye kumvikana ku rufatiro nukuvuga ko ishyamba rya Lebanoni n'iyisi abakozi batumweyo ni twebwe nawe amena ibiti turi ko dutunganya igiti nuko gitema cyatsindwa tukagikuraho amasubyo n'amashami abona abakristo iyo duhamagaye umuntu akaza kuri kristo igihamwakiriye ni igiti kiba kiguye ikiba gisigaye hano mu rusengero nuko umukuraho amasubyo n'amashami ibyo ni ibyaha ko muranumva ahasigaye rero akazikira mu nyanja kugira ngo azagenda yoye guhagama ugiye mu nyanja n'amashami ntiwozogera iyushye ibyo ni ibyaha mu buryo bw'umwuka haleluya abazofa bafite amashami ntibazambuka ntibazazuka igiti kiriri yagikubita ku nkombe yiri yakizohagama ariko urubaho rugorowe uzogera ku cyambu abamarayika baruzamukana haleluya Yesu abagirire neza Yesu aduha umugisha wumve ko ari wowe uri kubwirwa abantu iyo bavuga bene aya magambo umuntu azagira ngo nundi babwira oya ni wowe uza kumva ijambo ry'Imana neza azaryumva ryiherezaho ariko uryumva nabi azarihereza kuri mugenzi ngo ni kanaka niwe babwiye yenda kuratekereza naka yakubwiye uku nuku yereka bivuge ariko ikureho ayawe masubyo ibyo biramureba baza baca umugani ngo isama magari yo rije umuntu ahagarara kuye amena haleluya amena Imana iguha umugisha Imana igufashe mwene data ni ukuri Bibiliya aho niho iduhatira nta rusengero rubayo nta zuba nta kwezi reka nkubwire impamvu hatabonetse izuba n'ukwezi ibyo byashiriweho kugira ngo tumenye ibihe n'iminsi ariko mu ijuru ntihaba ibihe nta makalendari yahaba haba none hazaba igitondo gihoraho ntibuzabwira ntibuzabuke turabara iminsi se tuzaba turi ko tujya Imana ntiza yibarira iminsi yahozeho iriho izahoraho ivuga se ngo igize iyi minsi kirasaza twegwe tubiterwa nuko dusaza ariko yo ntituzosaza nta makalendari ye nta yabaho nta zuba nta kwezi ntibuzabwira ntibuzabucya bwarakeye nta joro ribayo ntibazabugarira nta ba interseke nta bazabarara inyuma y'igipango ngo abandi baryame mu nzu aba interseke reka mbabwire ko barya bazabarara ubuzamu ntimuzosubira ntabo nta bajura babayo nta bazabinjirana imbunda ntabo ntizibayo amen haleluya
aho niho bibiri zituroza tituringanya amataho ndukaza wumva ukunze yisi reka uyu maze guhishurirwa habe no kuyivamwe woyivamwe nta kiza kiyibamwe amen haleluya haleluya imana igufashe imana iguhumugisha mwene data ugende uzusoma ijambo ry'Imana hamwe no gusenga uzawumva icyo bibiri yikubwira ni ijambo ryawe si ry'uwundi amen haleluya urabona ko abantu bari mu kugenda bahindura bibiliya bayihindura no kugira ngo mururi mu muntu wese yumva nawaza soma mururi miwumva yatangiye kwandikwa mu Giheburayo no mu Kigiriki bagenda bayisobanura none igeze hehe hano mu Kinyarwanda kugira ngo nawe uzuyisome kandi reka mbabwira karusho uku nubwo ivuga Kinyarwanda ntabwo yandikirwa mu Rwanda yandikirwa muri Korea kandi kuyikura muri Korea no kugera hano majerwa yari ifite agaciro k'ibihumbi ijana by'amanyarwanda ariko umuryango wa Bibiliya ku isi uravuga ngo nibashira ku giciro cy'ijana ngo ntabazoyigura atariko rero nimugende muri amafaranga yumvikana aricyo giciro mushiraho twikureho amaraso y'abantu twebwe ayo tuzoza tuyishyura ni ukuvuga ngo iyo umuryango wa Bibiliya mu Rwanda uza wishyura ayo mafaranga transport kuva muri Korea no kugera hano majerwa twebwe tugatanga tuzikura amajerwa na Kacyiru ibihumbi icumi amen izo zindi ziri mu kwishyura abandi kugira ngo uzogure bibiliya imana igufashe cyane imana iguhumugisha muzamusoma bibiliya ni ubutunzi abantu benshi barayitunze ariko ni umutako iba hariya n'uyu munsi ayitoye nidutaha yasubiza hariya ku kabati ihagume azosakanda itore none ni ubutunzi genda usome zaburi y'imirongo itanu na gatanu n'umurongo wa cumi n'umunani Dawudi yaravuze ngo mu gitondo na ku manywa y'ihangu na nimugoroba mana yanje uzajya wumva kuniha kwanje reka mbabwire barya abagabo muri mu kubona n'abadamu bameze neza nabamenyereye kurya mu gitondo na ku manywa na nimugoroba iminsi itatu iminsi itanu ukwezi kwaza gushira ugasanga umugabo yameze agasozi ndatwa baza guca umugani ngo amagara aramirwa ntamero barya babyibuha nabazi ndetse baza baca umugani ngo abahanga bo kurya ngo barara bakarabye umuhanga wo kurya arara akarabye muri mu kubona ko turara dukarabye abafite amateremusi mu mago baza baraza mu icyayi kurya ni ukurara mukarabye samazi bene ariya bakaraba bene aha ngaha asanzwe ni ugukaraba icyayi muzamubwira ngo ni ugukaraba hari utazuyakaraba bene ariya ariko bakaraba icyo baraye batetse amen haleluya mu gitondo akazinduka ku cyayi akaringanira n'ameza mugani wa wa mugabo haza kuba saa sita yagera mu rugo cyangwa atageze mu rugo akagenda hariya muri supermarket nawe akicara akiyakira nimugoroba agasanga kandi bateguye iminsi itatu itanu umuntu mukamuyoberwa n'ubukirisitu buza bugaburirwa mu gitondo na ku manywa y'ihangu na nimugoroba aka gatatu ukagaburirwa bugakura bukabyibuha haleluya buza bubyibuha buza bugaburirwa ariko abenshi bwarwaye bwake uzobyara umwana uzumugaburira rimwe ku cyumweru uzareba umusatsi uzacurama azareba ke bitewe n'iki ntazarya n'ubukristo bwabeshi ntibuza bugaburirwa buza bugaburirwa amen haleluya reka dusozerezaho ninde wateranye natwe atarakizwa ndi mukumva umutwaro wo guhamagara abantu batarakizwa umuntu wateranye natwe atarakizwa ngo yakire Yesu nk'umukiza vuka ubwa kabiri rambura ikiganza tugusengera Imana ugize neza Yesu aguha umugisha haleluya haguruka ngwino tera intambwe n'uwundi wumva ko akeneye kuba umukirisitu mureke mbabwire ko kutaba umukirisitu ni ukwiyanga ni ukuri habe nubwo uzigaburira nubwo uzubaka amazu ugacuruza ariko ntuba umukirisitu uzaba wiyanga uri umuntu wiyanga ukwiriye kubabarirwa we wazamuye ikiganza ngwino tugusengera Imana umuntu utarakizwa haleluya ngwino wakire Yesu nk'umukiza ninde wundi
umuntu utarakira Yesu nk'umukiza kugira ngo abyarwe ubwa kabiri nuwo nakwemereyeho nagoreyo Muze musengere uyu muntu singizwe singizwe Yesu wano gejibya nimuze nimuze kuba umukristo n'ukwiteganyiriza ugize neza urabona ukuntu wari umusore mwiza kugira ngo uzashe mwishu sing his square, Yesu wanyo geshisha. Ngwino wirwana n'umutima, ngwino n'umwanya wawo gukizwa, kuja mu ijuru, kuja mu ijuru. Ngwino, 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 nimuhaguruke nimuze, tugira ubwoba. Urabona ukuntu wari umukobwa mwiza. Yesu akugirire neza guhumukisha. Ngwino nawe, ngwino nawe. Singing.